Twongeye kubaho ikaze abakurikiye Hirwa TV Rwanda, amahoro y'Imana nabane namwe. Uyu munsi tugiye kuganira ku rukundo ku bantu babiri bagiye kubana, cyangwa urukundo ku bantu bashaka kubana bagiye kubaka urugo. Uyu munsi nibyo bintu tugiye kuganiraho, tugiye kubiganira turebe imibanire y'abantu cyangwa urukundo rw'abantu babiri bagiye kubana, uburyo batangira, uburyo nyuma yo gukundana, uburyo bongera bakabana nyuma yo kubana, uko bigenda nibyo tugiye kuganiraho uyu munsi. Umwami Imana abaho umugisha. Uyu munsi ndashaka kubaza ikintu kimwe: ese kubaka urugo koko ni byiza? Igisubizo ni yego. Kubaka urugo ni byiza. Iyo umukobwa n'umuhungu bakundanye, iyo bagiye kubana, iyo bagitangira gufiyansanya, hari amagambo babwirana. Umwe akabwira undi ati ndagukunda, undi akabwira undi ati nukuri pe nanjye nuko. Mubwirana amagambo meza, mubwirana amagambo yo guhumurizanya. Umwe ati tuzabana kugeza Yesu agarutse, undi ati tuzabana kugeza urupfu ruje. Ariko se niko koko bikomeza? Niko bigenda? Niyo mpamvu hano mu ijambo rimwe nasomye mu mubwiriza, hari ijambo riri mu mubwiriza yaranditse, riri hano mu mubwiriza ibice 4 umurongo waho ushaka gusoma ku wa 9, ushobora kumanuka, ariko umwe yaranditse aravuga, ndakeka ari ibice 4 umurongo wa 7, haravuga ngo hari umuntu umwe yari nyakamwe, ntiyagiraga umwana, ntabwo yagiraga umuvandimwe, ntagiraga n'umuntu babanaga. Ibyo yakuraga byose yarakoraga, ariko akabona arisiga akisanga, ntagire umuntu n'umwe umubaza ngo ese wari uri hehe, byagenze gute. Noneho ngo aza kubitekerezaho, asanga ari ibi bintu nkorera n'ubundi ko ndeba ari bizambuza ubugingo, ibi bintu nkorera ubundi nzabisigira ndi, ko ndeba n'ubundi nta herezo ryabyo. Arangije aritegereza, arareba, arabati nubwo ndimo mbiruhira, nubwo ndimo mbikorera, n'ubundi nta muntu nzabisigira, ariko byose ni ubusa. Umubwiriza nanone wongeye ukamanuka hepfo, naho hari irindi jambo ryongera rikatubwira ngo niyo wowe ababiri, iyo mumaze gushakana mwembi, iyo mumaze gukundana, ababiri barabyutsanya, ababiri ngo bahembwa ibihembo bakoreye bombi, ngo ndetse ababiri barasusurutsanya. Ese icyo nshaka ko tuganira uyu munsi, iyo umukobwa n'umuhungu bamaze gukundana, murakundana, mwamara gukundana ukabwira umubyeyi wawe uti rero mfite umuntu nakunze ndashaka kumubazanira. Iyo ababyeyi bamaze gushima umugeni wanyu, iyo mamaze kubashima mwembi icyo bakora, baravuga ati bana bacu tuzabashyigikira ndetse mubane, bakabyubahiriza. Mwarangiza mugakora mariage, umva muba mukundanye, akaboko ku kandi, urukundo rwiza, amagambo aryoshye hafi aho, umva abarisheri ishusho, nyine ibintu biba bikomeye cyane. Ariko icyo nshaka kuvugaho, ndashaka kwibaza, ese urukundo koko mutangiranye nirwo mukomeza? Ese koko urukundo wakundaga mugenzi wawe ukimubona mugifiyansanya nirwo mukomeza? Nirwo ndimo kwibaza uyu munsi, nirwo ndimo gutekerezaho, maze iminsi ntekerezaho nkibaza koko birashoboka ko umuntu urukundo yakunze mugenzi we, uburyo bakundanaga, uburyo yamufataga, uburyo basangiraga, uburyo bagendanaga, niko bikomeza koko? Hanyuma iyo bamaze gukora ubukwe, iyo bamaze kubana, nyuma yaho hatangira guhinduka ibintu byinshi. Niyo mpamvu hano mu mubwiriza ijambo ryaho urikomeje ugasoma, haravuga ngo ababiri barasusurutsanya. Ngo ababiri iyo baryamye ngo barasusurutsanya, kuko ntago waryama wenyine ngo imbeho ishire. Iyo muryamye muri babiri, imbeho irashira, umwe asusurutsa undi. Nanone ijambo ry'Imana rikongera rikatubwira hano mu mubwiriza ngo iyo umwe abguye abyutsa mugenzi we, ngo ariko se uguye uri wenyine wabona uwo kukuramira. None nanjye ndibaza muri iyi minsi, koko mugenzi wanjye, muvandimwe, koko usubije amaso inyuma, urabona ingo muri iyi minsi zimeze neza? Ese koko urugo rwawe muri iyi minsi uracyakundanye na mugenzi wawe? Aguye uramubyutsa? Ese koko uramupfumbata imbeho igashira? Ibaze nanjye nibaze. Niko umubwiriza yavuze, ngo ababiri barasusurutsanya, ngo ndetse umwe yaguye undi abyutsa undi. Nanone ijambo ry'Imana ikongera ikatubwira ngo
urukundo rurihangana ndetse rukihanganira byose. Ndashaka kubaza wowe mugenzi wanjye, muri iyi minsi urabona ibintu bihagaze gute? Urabona muri iyi minsi urukundo wakundaga mugenzi wawe mukifiyansanya, mukigera mu rugo, mu kwezi kwa buki, abashyitsi babasura, n'uyu munsi niko bimeze koko? Icyo ni ikibazo maze iminsi ndimo gutekereza, ndimo kwibazaho. Ariko reka turebe impamvu muri iyi minsi urimo kubona umuntu urukundo yakundaga mugenzi we mu minsi ya mbere ukibasura mu ngo zabo, ukabona muri iyi minsi byarahindutse. Muvandimwe mugenzi wanjye, ndashaka kukubwira ko nujya gushaka, igihe cyose ugiye gushaka, uzabanza ufata umwanya, nubona umukunzi akakubwira ko yagukunze mugomba kubana, ndetse yaba musore nawe umukobwa akakwemera ko mugiye kubana, uzafata umwanya usenga Imana, usengera urugo rwawe, urugo ugiye kujyamo. Kuko nubwo ugiye kujya mu rugo, ni ukuri pe uba ufashe icyemezo gikomeye cyane. Uriya muhungu yemeye gusiga mushiki we, yemeye gusiga ba nyirasenge, asize nyina, asize buri kimwe cyose. Ndetse nawe mukobwa, ibyo byose urabisize, ugiye kubana n'umugabo wawe. Ni urukundo. Kuko urukundo, ijambo ry'Imana hano riratubwira ngo urukundo rurihangana, ngo urukundo rwihanganira byose, ngo urukundo ntirucika intege. Urukundo ni ikintu gikomeye cyane. Rero ndagira ngo urukundo twongere turwubake, twongere twireme mu rukundo. Nimba muri iyi minsi wumva urukundo rwawe rwaracitse intege, nimba wumva urukundo rwawe hari aho rwagenze gakeya, nimba wumvaga urukundo wakundaga mugenzi wawe mu gihe mwari mugifiyansanya atari ko rukimeze, ongera ushakishe. Shakisha impamvu urukundo wumva rwakatitse, shakisha impamvu wumva urukundo rutakiri rwinshi, wongere urugarure, wongere ugarure ibihe bya kera, wongere umureba n'akana ko mu jisho, wongere umubwire sheri byagenze gute, ese wabaye amahoro. Mu by'ukuri iyo umuntu agiye gushaka umugore cyangwa gushaka umugabo, aba afashe icyemezo. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo niyo mpamvu ngo uzasiga so na nyoko, ngo ukabana n'umugore wawe akaramata, ngo cyangwa ukabana n'umugabo wawe akaramata. None muri iyi minsi umuntu arajya gushaka umuntu, yarangiza akaba ati ndagiye ariko iminsi mike ndaba ngiye tu, uriya urura rugo ndarubarira ku ntoki, rura rugo rwose nduhaye iminsi. Nawe ubwawe nubwo urugiyemo ariko nta cyizere urufitiye, nubwo urugiyemo hari ibikujyanye, hari ibyo ugiye ushaka. Igihe cyose uzakingura amadirishya, igihe cyose uzemerera umwuka yuko ugomba gusenya, byanze bikunze uwo mwuka uzakugendaho. Wowe igihe cyose ugiye kubaka urugo, vuga ngo uru rugo nzarubamo, uru rugo Imana impaye, uru rugo Imana ingabije, nzarwubaka, nzarugumamo, kandi pe nzarubyariramo abana, nzarugiriramo umugisha, buri kimwe cyose nzakiboneramo. Iyo niyo ntumbero ya mbere uba ugomba kugenda ushyize imbere, ukavuga ngo mu gihe cyose ngiye kubaka urugo, mbyaye ntabyaye, mugenzi wanjye uko twabana uko ariko uru rugo ni urwanjye pe nzarubamo. Ariko igihe cyose uzakingurira Satani amadirishya, ukavuga ngo ndagiye ariko ndabona uru rugo je nirunanira nge nzigendera, ariko nubwo ndi muri uru rugo ninumva mbindambiye nzigendera, uwo mwuka ukugendaho, uwo mwuka wo gusenya n'ubundi uzagukurikirana. Igihe cyose uzajya ukora ibintu uzajya wumva bidakunda, n'ubundi wumve wakigendera. Igihe cyose umuntu ibintu uhura n'ibikuvuna, nuhura n'ibikubabaza, wumve n'ubundi wakigendera. Ariko urukundo, ibuka urukundo wakundaga mugenzi wawe, ibuka urukundo wakundaga mugenzi wawe mugifiyansanya, ibuka amagambo mwabwiranaga mugifiyansanya, wongere uyahereza agaciro mugenzi wanjye. Reka muri iyi minsi twubake ingo, reka tugire ingo buri muntu wese yakifuza. Ese muri iyi minsi iyo umuntu agusuye iwawe, yataha avuga ngo ndumva nshaka kubaka urugo, cyangwa yava iwawe avuga ati sinkishatse? Ntabwo. Mu by'ukuri reka twubake umuryango nyarwanda, reka twubake urugo buri muntu wese yakifuza, kuko byanze bikunze nubwo twe twubatse ingo, ariko neje abana bacu bazubaka. Nubwo twubatse, ejo nabo bakeneye kugira ingo nzima kandi bazatureberaho. Ariko se yaba wowe yaba njyewe, imyitwarire yacu turi kwitwaraho muri iyi minsi mu by'ukuri ishobora gutuma abana bacu bifuza ejo kuzubaka ingo? Isuzume nanjye nisuzume. Isuzume nanjye nisuzume mugenzi wanjye, kugira ngo urukundo wari ufite kera, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo udakunda ngo nanjye ntago abankunda. Nimba udakunda mugenzi wawe, nimba udakunda umugore mubana, nimba udakunda umugore murarana mu buriri, nimba udakunda umugabo wawe wemeye gusiga se na nyina, nimba udakunda umuntu mushiki we ashobora kuza akamuraza muri saro
cyangwa musaza we akamuraza muri saro akaza mukararana mu cyumba muri mwembi muri babiri akaba ari wowe wenyine abumburira akanwa kiwe ni ukuri mu by'ukuri uwo muntu aragukunda mu by'ukuri mwafashe icyemezo cyo kubana uwo muntu aragukunda ahubwo wowe isuzume neza vuga ngo byanze bikunze uyu niwe ngomba gutura agahinda kanjye uyu niwe ngomba kubwira ibyanshimishije none wowe ibyagushimishije ufite abandi bantu ujya kubibwira ibyakubabaje ufite abandi bantu ujya kubibwira ariko ntago ariko bikwiriye kugenda mugenzi wanjye ongera usubira inyuma urebe ko urukundo wari ufite kera ariko uyu munsi rukiri nimba ijambo ry'Imana ritubwira ngo ababiri barasusurutsanya umwe abyutsa mugenzi we ngo nyamara barapfumbatana barasusurutsanya imbeho igashira iyo muryamye muri babiri ntago imbeho ishobora kubisha ngo ariko iyo ari umwe ntago bishoboka nyine imbeho iramwica agera hirya agakubita hino uburiri bwose akabuzenguruka imbeho ikanga gushira ariko iyo muri babiri umwe agufataho undi akorosa mugenzi we ukumva imbeho irimo irashira kuko muri babiri ni ukuri pe urwo rukundo rwawe wakunze mugenzi wawe urukundo wakunze uwo muhungu urukundo wakunze uwo mukobwa nimwongere mu ruha agaciro nimwongere mwubaka umuryango reka twongere turebe yuko mu by'ukuri inzira z'Imana nubwo tuvuga Imana kuko ijambo ry'Imana avuga ngo ijuru urugo rugereranwa n'ijuru ritoya tugomba gutegura ijuru ariko tukaritegurira mu ngo zacu tugomba gutegura ijuru ukabwira abantu kujya mu ijuru ariko nibura tukanza tugategurira hano mu isi nimba utari kubana neza na mugenzi wawe mubana mu buriri ijuru zarigeramo niba wowe mu nzu udafitanye ikibazo n'uwo mwashakanye ijuru kurijyamo si ikibazo ntago nje ndiko mbitekereza ku giti cyanjye ariko nawe ndumva ariko wakabaye ubitekereza reka rero urukundo turi hagaciro reka rero urukundo wakundanye na mwene so urukundo wakunze muhungu wakunze uwo mukobwa mbere hose mugakundana mugasezerana kubana mugafata imyanzuro mugafata icyemezo mukumvikana ko ari mwebwe ubwanyu mugiye kubana reka rero urukundo rwanyu mwongere mu rugarure reka amagambo wabwiraga umukobwa bwa mbere mumenyana wongere uyagarure reka ayo magambo wabwiraga uwo musore akigufiyansa mugikundana wongere uyagarure kugira ngo urugo rwanyu rwongere rube rushyashya kugira ngo urugo rwanyu rwongere rutohe reka abamarayika bari mu rugo rwanyu mugishakana bongere bagaruke n'ukuri pe nimwihangane reka twihangane nanjye ndibwira kugira ngo nibura urukundo rwacu rwongere rumere rwongere rutohe rwongere rwifuzwe na buri muntu wese rero bavandimwe bagenzi banjye nibyo nagira ngo tuganire nibyo nagira ngo twongere tuvuganeho twongere twibukiranye neza muri iyi minsi uko duhagaze uko ugikundana na mugenzi wawe nimba hari icyo wateshutseho nimba ubona hari aho koko hari amagambo meza amubwiraga ariko umunsi utakirimo kumubwira nimba hari ibyo wamuhaga uyu munsi ukaba utakirimo wongere wisuzume wongere urebe impamvu urukundo rwawe rwacumbagiye wongere urebe impamvu urukundo rwawe rwasinziriye urebe aho rwaba rwarasinziriye wongere uhakore uvuga uti nyamara mugenzi wanjye nibutse ijambo ryiza yambwiye tugikundana mugenzi wanjye nibutse ijambo ryiza yambwiraga igihe twagendanaga n'ukuri wongere urugarure mwongere mu rukangure kugira ngo urugo rwacu rwongere rube urugo rwiza rero bavandimwe ndabakunda Yesu abaha umugisha kandi Imana yo mu ijuru ikomeze kutwubakira urugo ikomeze kugenderera imiryango yongere kugenderera abantu bose kugira ngo urukundo rwabo rwongere guhembuka rwongere kuba ruzima ingo zacu zibe nziza kugira ngo dutegure urugendo rujya mu ijuru tuzajye mu gihugu cyo mu ijuru ariko n'ukuri no mu ngo zacu twari tubayeho neza murakoze rero Yesu abaha umugisha kandi ndabakunda naho ubutaha bye bye.